ntago binejeje umutima wanjye bintera kureka kujya muri iyo etage yari kuba etage none agateta bobo umugabo wawe gute se ohe yashatse kuduha amafaranga kwitegura kwimuka n'ibindi noneho ariko habaho ibintu abanza gusaba bobo yego by'ibiguzi nk'icyo kiguzi yamusabye ko yamutera inda wa bahinzu yanjye muyibemo muri rekodi numvishe nyine yarabimubwiye amusaba yuko nyine agomba kujya dufasha akaduhindurira ubuzima akaduha ibifatika by'isi ubutunzi ariko nawe muri make nyine yarakeneye ko nawe amubera umugabo yego akamutera inda akamutera ni iki cyatumaga ahitamo bobo kugira ngo bari umutera inda nuko yari umugabo mwiza kwenza abandi haciyemo ati mufotore icyangombwa cyanyu mboherereza amafaranga uwo muntu yitwa Kanyamibwa yiyumve yarambabaje yaranancomoje turoze tumaze koga arangije ati rero amafaranga nayohereje ariko mbere yuko mujya kuyafata mubanze mujye mu cyumba ndagira ngo nkubwire we wa mugore w'uje ukora ibi bintu natunguye kubona abagore birigwa bavuga imana na bibiliya mu ma video uwo mugabo yanyeretse ibyamamare by'abamama pasteur aba papa baraza bakavuga ati njye nafashe umugore wanjye ari gusambana n'abadiaspora kuri telefone tukamugira umusazi nibyo rwe njye narababonye bazwi dutinya biri serious dutinya tutanakora ku mishumi y'inkweto zaba ibyamamare kumba abantu baba muri etage nkibaza ukuntu abantu bakira bikancanga kumba ibirigwa bicuruza kuri shoshome kumba umuntu yambaye baze ya 300 kwibaza impamvu yambara baze ya 300 ntaje kuyacuruzamo ngarangure mwinyanya kore ishobora kumenya umuceri ndawumenye ndabwira ati manje ntago nzasubira kuri YouTube nimba ari ibi daimoni bihabera ariko ngo nari mbitewe n'abamama yanyeretse bakomeye ba mama ba pasteur tubona kuri za YouTube ngo ibikomerezwa ibikomerezwa nje nta natinyuka ngo nature no mu mazina yabo narara nkeka ko narara na nipfiri kutuma ndi gukeka abantu eh mbabarira urumva gusa ubyumve ngo njyewe uwo mugabo yanyeretse ama video y'abagore bakomeye ambwira ngo uyu murushiki uyu murushiki sinamuhaye miliyoni 10 uyu murushiki sinamuhaye miliyoni 8 uyu murushiki namuhaye ibihumbi 8 by'idolari ubu se ko yanyeretse yarapfuye ngo ubu yiteje imbere ari kugira ute nge najyaga nibaza impamvu umuntu adevorce kabiri gatatu kizasuzugura urumva ari mama pasteur ikaze mu kiganiro inkuru yanjye ikaze muri Sande Park Jardin nziza iri hano mu mujyi wa Kigali ndabashimira mwese mukomeze kuba natwe mu kiganiro inkuru yanjye nge nari maze igihe kinini cyane rwose ntakora ubwo simaze nk'iminsi nk'itanu cyangwa ine mutambona ku nkuru yanjye ariko I'm back nagarutse mu kiganiro inkuru yanjye Olivier salam ibintu ni wanene tugiye kongera gukora ibiganiro bitandukanye ntabwo byari bimeze neza ariko ngubu I'm very okay meze neza cyane mu bantu bampamagaye Jose arimo ati ko tutakubona byagenze bite ko tutakubona byagenze bite my bro ko wapi ko nakubuze I was dying what Ase nini? Ni utabyumvise Imana ishimwe. Bimeze bite Jose? Meze neza. Umeze neza? Yego. Imana ishimwe kubwabyo. Nuko. Imana ishimwe kubya kubwibyo byose. Abakuze subscribe no kuri thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you my guys. Abantu bajya banseka. Ngukuntu ntasabira subscribe channel yanjye ngo nayisabira Gerard. Ese amagana ibite byawe. VPV channel yawe yitwa gute Jose? Josepha TV. Eh iyo ngiye rwose mugende mukore subscribe. Josepha TV. Bagati urabona kujya uvuga iyawe ari dukorera ukavuga iyo umuvandimwe mwana ukavuga iyo umuvandimwe wa yaronse nanjye mba naronse ntiyatashe ewan so Jose umeze ute se meze neza ibintu ni wane ese kuko umeze kwambara neza kandi barakubujije
Nabado. Eh. Ntabwo biraza. Uno nongiye kujya namara nivuye muri China, muri Turkiya, ahantu nka. Oya. Bakubije kwambara neza muvande. Oya. Nago narek nago nakambara nabirwe nago nabikora. Ako nani impamvu bana. Nago nabikora pe. Eh. Madamu Boba kambara na. Suko. Yesu Kristo mwana w'Imana. Aha. Jyambara neza ubundi kandagira amagiye. Cyane rwose nk'umugore w'umugabo ngomba kwiringa cyane rwose. Kandi umugabo mwiza muri iki gihugu. Rwose. Eh. No hanze yacyo. No hanze. Njya ndeba filime sindabona umugabo usana Bobo. Eh. Njya ndeba indirimbo z'abahanze sindareba umuntu usana Bobo. Ubwo rero uri seriously seriously shabwo ntago uzikureba njyewe nzikureba aho rwe gutu tabona ko Bobo ari mwiza nabibona neza ahubwo gutabwo se utabibona ko nzi ko mu bantu bagira ishya utarimo ni iki kigutera ishya ibyo kubona ko Bobo ari mwiza njye ntabwo nyamuna ko abagabo ari beza pe ntabwo ndi kuri urwo rwego wenda we nabona ko uri mwiza ariko Bobo ntabyo ubwo ntangiye kurarikira abagabo oya none se reka nkubwire ko cyagiye twabonye madamu wawe burya abagore bitandukanye n'abagabo turi kumwe n'undi mu mama tukagenda tuvuga atari ko Gerard arya neza ako kaje ushyizeho ariko kabi yewe yewe urumva ati mbega mbega ariko abagore mwifitemo ako kantu kuki twega abagore tureba nukamenya turiya uriya we wari wumva umugabo yahamagaye mugenze ngo sheri oya ariko mwebwe nuko muhamagara ati shu sheri uhamagara umugore mugenzi wawe nawe da none ubwo mwifitemo ibyo nyine uri kubyumva ute nari ngukumbuye cyane ari haciyemo iminsi ntakumva naraguhamagaraga shawara mpamagaye pe byibuze niyo ntakumvishe kuri telefone nkumva no ku kiganiro gishyashya wasohoye uzi iyo umuntu umubuze ukavuga uti reka mpamagare mubaze vipi uzi iyo umuntu abuze akabura burundu ntagiye no mpamagara ngo mubaze ngo byagenze bite ko twakuze kudashyira ibiganiro ese ntabwo waba waragize ikibazo ni Bobo wambwiye ngo hamagara musaza wawe umubaze icyo yabaye kuko amaze iminsi ibaze Bobo ko aku Bobo salama muvandi ati musaza wawe ko amaze iminsi adakora bite sha ntabwo byemeze neza urumva nyine abagomba kuguhangayikira nka muramu wiwe nanone kabisa reka mbwira abantu muri kano kanya bifuza apartment nziza nk'abantu mwimuturuka hanze y'u Rwanda mwifuza by'umwe kwantu ko kuba mubaye n'imiryango yanyu cyangwa n'umuryango wanyu cyangwa n'abakunzi banyu ni Ira Apartment ku Irebero kuri kaka 732 ku nzu ya 20 Kagarama hamagara kuri 078 33 39 30 ni ku giciro cyiza cyane hano baguha breakfast ikindi nuko ari hafi ya Canary Olympia akaba ari na hafi ya City Sawa supermarket birenze kuri ibyo ngibyo uba witegeye umujyi wose uwureba mbese ngayo ngoko Jose VIP ndagarutse welcome thank you so much ndashaka kukubaza rero sasa niki gishyashya muri ino minsi kuri Jose w'umunyakigali tukongere ko Kigali iryoshye Kigali ariko yashyushye none iyo ubu harashyushye ariko kwa ko njye iwacu hashyuha mba numva ari ibisanzwe siko ari byo mu Bugarama harashyuha cyane mu Bugarama ngo harashyuha cyane cyane ariko haba ubushyuhe bwinshi mu Bugarama ntabwo twiyorosa Kigali ho uriyorosa njye Kigali mba numva ari fresh mba numva gutya byabaye neza yego kiriya gice nicyo ntaragiramo mu Rwanda gice cyaho zikitwa Cyangugu sindagikanda kuzaza ari njye uje gusura none waravuye ubu zabizagenda zaza kureba zaza kureba se nibicyo uzaza reka n'ubu mushoramari ariko mareba kuri televiziyo tu ubwo ndahaza sima uruganda rwa simerwa harya niho ruba igishanga cy'umuceri cya Bugarama kiva mu muceri bita amasomati nizere ko ari wudi amasomati burya niho iva iva mu Bugarama nitwe tuyihinga kumbe abo ambo nitwe duhinga amasomati uziko murenze bana kandi ubu niyo urya ntabwo nzi uwo urya
No kuri mbona rye. Yego. Sorry. Nzi kari kari yabakire. Ubwasanga ari yuri. Eh niye buriye se? Mu Rwanda ntabwo nzi ko duhinga umuceri mwiza cyane. Eh usuko nteye ko umuceri wa masomato ari nawo perezida wacu arya. Perezida w'iki? Perezida Kagame. Uskunda ni mwiza. Umuceri. Ngaho. No sereka nkubwiye uhingwa iwacu. Ariko sindumva umuturage wo mu Bugarama utetse. Eh. Uskunu humura. Yee. Humura. Yee. Bara nzi kuturuka nko muri za Pakistan. Oya, ni umunyabugarama. Eh. Ubundi banza bavuga ko ari wo muceri wa Bugarama. Yego. Umva, no waba ministeri na. Eh. Uskunu henda. Mhm. Ubwo wasanga ari urya nawe. Na wamenye wasanga. Yego. Jose. Kara. Nuko sasa rero. Uyu munsi twikomereze n'ubuzima. Skumenya buzompera we. Ese ko none mbona ntazi ukuntu meze. Ngukoresha ikiganiro. Nukuri ndumva icyo gikereho. Uskwanya wo sinzi cyo nje gushaka. Uskuntu meze? Ni nka kwa kundi umuntu abamaze iminsi muri weekend. Utazi ibyo bibi. Yego, kuwa mbere akazi kakakugora. Ni nkuko meze. Musaza wanjye akazi kamugora. Yewe yewe. Ni hatari. Musaza wanjye akazi kamugora. Nuko, hari sito nigeze kumva. Ndabuti Jose bino bintu nzabimuganirizaho. Wigeze kumbwira urabyuka kwigeze kumbwira ngo mbivuge. Nabirenze? Nabirenze. Mbwira ko nkubitsa amabanga menshi. Ubuzima bw'icyamamare bari bw'icyamamare. Tuba tugomba kumenya byose. Yego. Sibyo? Yego. Tuba tugomba kumenya byose bya Jose. Yego. Jose. Karabe. Ujya gutya ni umudamu n'umukobwa. Agire gutya aba etage. Uyu munsi musigaye mutuye muri etage nyuma ya kabuga. Aya ndibuka ko naje nkaguhindiraho. Ngo tujye gutura muri etage. Ndabyibuka. Ko tugiye gutura muri etage. Yego. Yego. Naje ndabikubwira. Ndamutaka. Ukinese wacheze n'umunyamugisha kwere. Ariko nabonye ikiganiro cya Oliver Mitambivamo. Eh, Oliver na James. Shabe bamunyice ngo nziri ya pranka yabo, niba ari pranka niba ari biki. Oh, no. Eh? Nagiye mbona nabantu babikoraho ibiganiro kuducana. Kumva nabahamagara nkabwira atari kubundi umuntu mamukinisha muramuzi. Bihorere tukakomeza. Musaza wanjye ubundi muramuzi. Ntabwo Gerard ari uwo nguwo, ntabwo ari muri abo. Bihorere. Abamo banyihaye, mana yanjye, dotse aba bantu. Nubwo ntabasubiza ariko nibivugire. Sibyo. Urabareka, baba bari kwisha. Erega, umva nkubwire bro. Uri cyamamare baba bari kugushakiraho ama views. Eh. Bajye bishake gira cyo bingi. Umva ngo usko narabo umustari. Nimbona nange batangiye gukora ibiganiro nange bakankubita ifoto yawe. Nzavuga ati nagafasha. Bro ntaragera ku rwego rwawe ngo nange bajye bakiraho agafoto. Uzumva se ari byadanje. Ku kiganiro birabi nabari fresh. Ubutwika. Ubutwika. Ugiye kuba nka Senderi ngo hiti ni hiti nubwo abantu kanubwo wagira gute. None. Oh yes. Eh. Hiti. Jesus. None sugira ngo hari ibintu byinshi tubona ku mashosho media. Nkatwe mwe wowe ntushobora kubimenya. Ariko nkatwe aba YouTubers tukabimenya nyene. Ntana kari ya kara gatwira. Urumva? Akabikubwa se koko iriya nkuru niyo. Ati mwana nabonaga nazim. Kari ya kara gatwira. Akaje kwihimba. Agahimba ibintu cyangwa se agahimba inkuru cyangwa akikora akantu ibintu nk'ibyo. Rero bro iyo uri umustari kugera ku rwego yuko umuntu akora ikiganiro agakubita agafoto kawe keradiyo wo ku nkuru yanjye ariko bagiye bavuga na Jose wo ku nkuru yanjye ngambira Boba ati ndashaka umuntu nashaka azaba mvuga ibi bibi nta kibazo bajya kuvuga bankubiteho nanjye agafoto Jose ako nabonye bagukoresha oya jo ibyo twe tubiretse abantu bajye bavuga ibyo bashaka ni ibyabo bishakira utu views ni ukuri pe yapfa ko tinje mu muryango unanashima imana uvuga ati mana ndagushimiye ko nanjye hari abantu ngaburira ifoto yanjye yonyine hari abantu igaburira aba igaburira Jose twikomereze yego mbwi utuye muri etage VIP ko ari cyo kintu mperuka naje hano nyine ngushyuhaho kugira ko tugiye kwimukira muri etage mbese uwabyinnye imbere y'umuziki nabyinnye imbere y'umuziki nuko niko nyine nitereye ariko ngunda kwizera ibintu ariko
nabonye iriya nkuru ya Oliver na James ni yumvira ubwoba kuko iyo etage ntago yari yacu yari mu diaspora yari mu diaspora ariko ndavuga ati aba diaspora kumbi bari kureba ikintu bigenza ku bagabo bacu kwi mane etage zanyu umugabo sinabikubwiye ko nta kintu kindutira umugabo nta kintu kindutira umugabo nyine nange nakoresheje ubwenge bwanjye mbwira bose byagenze bite ndashaka kumenya duhido nido uhere hasi ariko aba diaspora nimwumve ko nimwebwe kibazo aba diaspora banze tubise tubigire gutyo nyine byabaye kuri nguwo wa Jose na Bobo ariko aba diaspora mane sinzi kunge nabashimira ntabwo uvuga ngo bampa amafaranga y'aba diaspora bampa ariko umuntu cahangaha wese ahindurirwa ubuzima 80% n'umu diaspora biterwa n'umu diaspora no nange rwose ko nari nziko nzagusaba thank you so much guys nange nari nziko nzagusaba umwanya nkabashimira yego rwe tuzafata umwanya wabo tubashimire ariko aho muri hose muhabwa umugisha pe n'ukuri nta munyarwanda uri mu gihugu urampa 70,000 biri hamwe ngo yambonye kwa Gerard kwa Rweme iryo zina uziko ntakiryitwa yego ekta wanze ngabazo ngo wanze amazina y'abazo mvugira babyanditse muri commentaire nitwa Rweme mbabazo babyanditse muri commentaire harimo n'umuntu wigeze kumbaza gutimo togera tuvangavanga wigeze kumbaza ese izina ngo rya ufite sinagusubije ariko reka ngusubirize angaza ngo izina ngo ry'idini wanze idini ryawe ntabwo nanze idini sibyo ko nani idini umenya shingiraho cyane ndi umunyarwanda ufite urumva nukoresha amazina yanjye y'ikinyarwanda Rweme ni izina rya data yampaye mbabazi ni izina rya data yampaye ry'ababyeyi banjye ko ntabwo twa n'umubyeyi umwe sibyo ntako abagabo cyane nibo bitaga Rweme mbabazi yego ngaye ngo ikomereze Rwe nta narindi kukubwira ukuntu njyewe hano ngeze akagasura mu diaspora agiye kunyibutsa ndavuga akagasura mu mbona ngo ni yesu wabona ufite amabinga ntabwo wibuke ngo ashyiraho ponsesi akagasura ntabwo ubyibuka nanavuze ngo nanjye rero akagasura naje tuno twarahombanye urumva ariko murabona ko ndi ikimama ikibajo ikipucyuri ibintu nk'ibyo si ukuvuga ko abanyarwanda batari mu gihugu batamfashije baramfashije ariko nta munyarwanda urampa 100,000 byiwe n'ababikoze ni abanyarwanda kuko njye simvuga icyongereza ngo ni abazungu banyumvisha ariko noneho nabo twita iki aba diaspora rero aho muri hose turabakunda nubwo habamo n'ababasebya bakora ibintu bibi ni kimwe n'uko hano mu Rwanda hari abakora ibibi ibibi n'abantu beza umuntu rero kami ka muntu ni umutima wiwe yego wari urimo mbaza rero ibya etaje igihuhana kugira ndashaka noneho sasa uve hasi bitangira kuza kugeza ejo bundi nta nubwo ashize ame ukwezi ibyo bintu mbwiye ku byapfuye yego ndabeshya ntabwo beshya ntabwo ashize ukwezi bitangira byagenze gute nyine umuntu yaraduhamagaye nk'ibisanzwe nk'uko abantu bose bajya bampamagara nk'uko abantu bose bajya bampamagara Jose I love you ndagukunda mbahanze ndabakunda wowe n'umuryango wawe ati Imana ibaho umugisha arangije dukomeza tuvugana ati mpa nimero za Bobo tujye tuganira muha nimero za Bobo nta kibazo bafite ngiye nizera umugabo wanjye kurusha ibindi byose ndazimuhereza ngemba numva nanishimye nayagaye mvuga ati shiri twungutse undi muntu yaje mu buzima bwacu Imana ishimwe numva ko nyine ngewe umuryango uburi kwaguka nimba ari umukobwa nimba ari umumama sinzi gusa we yatubwiye ko ari umukobwa arangije ati ndabakunda ibintu nk'ibyo yewe akajya duha no ku mafaranga yo guhaha murye mubeho neza gukemura utubazo nyine duto duto ati sawa noneho tu gihe cyo kwishyura inzu amezi bari batwishyuriye ashiramo nyina aramamagara yumva simeze neza
ese bite ko Jose noneho numva udafite morale bano bantu bajya bamamagara babashaka nkimwitaba ntangire nseke nyine mere nko mu kiganiro nkuko mbameze hano kwa Gerard yego noneho yumva ndi stressé nyine simeze neza ati se kutishimye ndahungira ati no akomeze neza nimbera bivuganyeho na bobo bakamubwira ati banza ruko turi gushaka amafaranga yo kwishyura inzu ati nge fite etage yange rero mugomba kujya kuyibamo ewe kaye etage kajya nibona ndi kumanuka kunoza kuma escalier urumva nakarahuri kakaje uri kuri barko ejo ndiko kabariko yego naranabimugenda ahubwira ati jewe rwose iyo bariko niyo nkeneye kuko hari hashize iminsi tuvuze umbwira ijambo bariko ko kakantu ko hejuru bakita bariko kambwira ati sheri nzagura za ntebe za plastic imishinga nayipanze nzagura za ntebe za plastic ebyiri nzishyiremo n'akameza tujye twicara hejuru natwe turi kureba umujyi wa Kigali hejuru kuri bariko noneho ngakurura ukuntu mu gitondo nzajya mbyuka nkajya muri dushe nkambara neza nkamanuka ngenda nkubita udukweto nafashe kuri bya byuma gutya byo muri esikariye nyine bitambuka cyangwa bimanuka imishinga ndayipanga ndabyiyuzuza mu kuntu noneho ngiye kuba umusirimu urumva ako abaho shaka yego nabyo bushushe aribwo kwihangana byanze ngahita mbikubwira mbwira tumva ngiye kujya muri etage ngiye kujya muri etage ndikubiko yego noneho nkashize iminsi mbona wa mukobwa ya couple ya James ijiri kugira ute iri kurira ari kurira mu diaspora yaramumutwaye nahise mbwira bobo nabwo ati bo nkubwira ati nimba hari ikintu nicuza ndi kwicuza ko nakujyanye kuri ati se gute ati jya kwa Rwema urebe ibiri kuhabera noneho hari umumama waje ari kurira kandi nabo yari couple yahitinze hano kuri YouTube ati sheri none se ntunyize ati rega bano bantu batanga ama etage nta muntu wabacika tumuntu utinyuka akaguha etage yuba wumva we wamucika wamucikisha iki ntibyatinze koko byarangiye wa muntu adusabye ibigoye kugira ngo tujye muri etage yiwe wa mukobwa yego yadusabye ibigoye sinze nimba ari bunyumve mbo nta nubwo ngewe negeze mwereka ko mbizi urumva kabo wanjye yaje kunyumvisha Marie Code ibintu amubwira numva nyine numva ntago binejeje umutima wanjye bintera kureka kujya muri iyo etage yego ijya mubwira iki bintu wumvise mbo yabishyiragamo ubwenge bwinshi ariko wabonaga agamije gutereta yego atereta nde kabo wanjye yego yari kuba etage none agateta bobo umugabo wawe gute se nk'ikintu urimo urashaka kubitsimba nk'ikintu yamubwiye kumva nimba ivuga boba akanyirukana ndazi wawe wambwiye ko ari annex niwahukana azaza kugutwara nyine uko yaratubwiye yashatse kuduha amafaranga kwitegura kwimuka n'ibindi noneho ariko habaho ibintu abanza gusaba bobo yego by'ibiguzi nk'icyo kiguzi yamusabye ko yamutera inda wa mbahe inzu yanjye muyibemo nzaze mu rwanda noneho mu ntera inda indi igiye kuya famiye mu ntera inda nzaze mu rwanda mu ntera inda untera inda ubwo ni bobo nyine noneho yabibwira bobo nyine mbese yabimubwiye mu buhe buryo muri rekodi we wumvise muri rekodi numvise nyine yarabimubwiye amusaba yuko nyine agomba kujya adufasha akaduhindurira ubuzima akaduha ibifatika by'isi ubutunzi ariko nawe muri make nyine yari akeneye ko nawe amubera umugabo yego akamutera inda akamutera ni iki cyatumaga ahitamo bobo kugira ngo abere umutera inda nuko yari umugabo mwiza kwenza abandi wenda icyo yamubwiraga kidasanzwe ntago mbizi wasanga ari kuri akuntu nza mushimagiza mvuga ko ari umugabo mwiza ibintu nk'ibyo ariko nubwo ari mwiza nanabatangarize ni bobo wanjye ni mwiza wanjye ntago bobo yabakwira
ukibyumva umugabo akibyumva nararakaye nzamura kamere bobo nyine nawe arambira ati calm down ituza nta nje uranze ntibyakunda ntibyashoboka mbona uwo mukobwa ntiyarazi ko mbizi wenda hari gyari buze kugana gufata ikiganiro ariko umugore n'umugabo sibyo rwe ntago bahishanye ntago umugore n'umugabo bajya bahishanye ibyo wowe uvuga ngo ibyo nk'abagabo baba diaspora ibyo mwamuzi ngo mumbwira ngo sinabibwira umugabo wanje ndabimubwira kuko hari n'igihe mwandikirana ugira ngo ni njyewe turi kwandikira urumva rero nyine ndarakara ndakaye ahita abona ukuntu twavugana guwo mukobwa biracitse nyine nigiriye ubwoba ngize ubwoba bobo ariko we nawe yahise agira kamere urumva yahise agira kamera aramutuka aramubwira ngo njyewe nkunda umugore wanjye ntago twatandukana n'umugore wanjye nta nubwo nakubera umugabo ngo bivemo njyewe ibyo ngezeho ntabwo nabigezeho nicuruje ntabwo nabigezeho nasambanye wowe nta kintu na kimwe ufite cyansenyera urugo cyampindura ngo mpinduke uwo mukobwa nyine arampamagara twashwanye na bobo ntabwo tukiri guhuza ntabwo turi kumvikana hari n'amafaranga yari yatwemereye yo kuduhereza ngo ncuruze noneho rero arangije aravuga ati ntabwo amwereka ko nyine atakiyaduhaye yego nange nshaka kuzamura kamere ariko ndavuga ati reka mwihorere umugore ntabwo uwo mukobwa ntabwo yarazi ko bobo yakubwiye icyo kugeza uyu munsi ntabwo azi ko bobo yambwiye ibyo bintu twebwe nyine twakomeje na ngiyaransuhuzana n'ubu nkamusuhuza mwaramutse ntabwo azi ko ibyo mbizi ntabwo namurakariye nyine mpite mubwire ngo ye ngo kumbi wari ufite gahunda yo kunsenyera no ntamwihoreye yego etaje mwari mwarayibonye cyangwa cyari gihuha oya yatwoherereje amafoto yayo atubwira ahantu turi bujye gutora ifunguzo kwa ahantu gutora ifunguzo noneho aduha n'amafaranga nyine yo kwitegura yo kwimukamo yego byari seriye kuba byari seriye ho ndabyuka ko seriously Jose yaje kubimbwira abantu rero ntabwo ashobora gutwika gihewe nkumvuge ngo ibintu nibubesha nibyawe Jose urumva ariko ntabwo nabamfatanije na yarabimbwiye before mbere turi na nyuma ya kamera nkamushiki wawe ati rwe ngiye kwimukira muri etaje kuri bariko yego kuri bariko ariko rwe nagize agahinda imana yangejeje ahangeze nyuma y'iki gikomere cyo kubeshwa ko ngiye gutuzwa ahantu heza muri etaje nk'ibibi Imana izatubabarire natwe twubake nishaka izabigeretse icyumba kimwe gusa na ka kabariko kariyo ariko mfata icyumba cyanjye nkijyane hejuru za esikariye nari ndi kubona ndi kumanukaho nzizamukeho na bariko umva nimba nzubaka iyi cyumba kimwe na sari cya kabiri nkagishyira hejuru sinzi ukuntu nzabigenza ariko ya mana njya nsenga ikanyumva ngo Imana izambabarire impa inzu ifite bariko reka ndeke kuvuga itaje izampa inzu ifite bariko hejuru nanjye rwose mfata akarahure ndi kunywa na bobo mubwira ati bo wabonye ko twihanganye Imana ikaba natwe iduhaye bariko yego ibahaye bariko izaduhe bariko uko izayiduha uko izayiduha sinzi yaduha iki etaje kinini mama wanjye yari yambujije kongera kuvuga ku bintu by'ama etaje ariko impamvu nkunda kubivugaho ni icyo kintu cyarankomerekeje cyane kuko we yaramweruriye aramubwira ngo nimba udakoze ibi ngibi ntabwo muri buryo ajye kubakatira byagenze bite rero nyine bobo yaramubwiye ngo nsezeranya ko ninza tuzabana nyine nk'umugore n'umugabo kantera inda njye nkisubirirayo mfite umwana wawe bobo aramubwira ati katika jina la Yesu none se ni cyo kiganiro yarebye kirimo bobo cyatumye mukunda bigeza ni bya biganiro byacu bya mbere twakoranye nge nawe yego Jesus. Nuko ukuntu nguma nza bobo ni mwiza nubwo utabibona hari ababibona njye ntabyo nabona cyakuze mbona kuri mwiza yego bazakubona njye ukomeza witeranye na bobo hari umunsi uzajya uzumbwira ati vayo dukore ikiganiro bobo yanjye ati oya asigaye abona kuri mwiza
Niko ni hatari. Ejo bundi hari kiganiro Bobo yabonye. Arangije arangije. Tino no musaza we baramutwaye birarangiye. Ati ndese. Ati jya muri komantari rero abantu bapapye. Ati bafite ubwoba ko Gerard wacu bamutwaye. Ati Rweme wacu bamutwaye ngo atari ko Sheri. Nawe urafata koko ugafata Rweme nkaho utamuzi. Shamuntu n'umuntu Jose. Ingo yagutwara? Oya. Ko murabyina bishoboka. Oya kunwa ntabwo bishoboka. Suganwaza iki? Yeso. Eh? Hari n'ibintu bitagereranywa. Eh. Hari n'ibintu umuntu atakirirwa atekerezaho. Ubundi mureke mbabwiye. Ariko ngo abamarozi. Hmm? Simvuze uroga ariko ngo abamarozi. Iri yepfo haba amarozi da. Siho mvuga. Ndavuga muri rusange. Ahantu hose. Ebantu umugabo ukagira gutya agakururwa n'umugore runaka. Kati ibintu bana. Ya. Ko tutabikeka ko byabaho. Cyane. Naho umuntu ngo wamugiriye. Ejo bundi. Ahantu nkorera. Kuri ibyo by'amarozi hari umumama waje gusaba bano bantu basaba. Yego. Maze kuza yari yaziritse akaboko gutya. Yego. Yerekana ko arwaye nyine kavunitse aratubwira ngo ni inzu yamugwiriye ngo yaravunitse. Yego. Muha igihumbi. Muha n'igitenge n'umupira. Yego. Noneho nyine yari umumama ubona uteye impuhwe yarahetse umwana akunda n'uwundi nk'uw'imyaka ine agenda amushoreye. Ariko nkanjye mbona intoki ze ni nzima. N'ukubako mbona ni kuzima. Mohagate barica. Ugira amakenga. Ngira amakenga. Nkura ha kantu aba yapfukishije akaboko. Ntabwo atariko umubyeyi. Nturi muzima. Ngo n'ukuri kw'Imana ngo ndarwaye ngo akaboko karavunitse. Umvase. Umumama nyibivuga gutyo twegeranya barabyumvisha araza ahambura ya bande ni bande yari yaraboze nyine yanduye sanabi ndavuga nta muganga wazirika bande ku muntu imeze gutyo nkoresha ubwenge bwanjye wa mumama arahambura amaze guhambura asanga ukuboko ni kuzima nsanze ari kuzima wamuhaye ibyawe se yego nari namaze kumuhereza igitenge ni nabanje kumuha igihumbi bwa mbere noneho rero uwo mumama nawe ajya kugurira umwana we ugenda inkweto n'imyenda mu isoko mu Gahoromani noneho araza nyine turamuhambura ya bande turamubwira ati mama gusaba ni byiza ariko ibi bintu uba wiyaturiraho byo kuvunika ni bibi oye no gusana byo ntabwo ari byiza kugenda ingo uri muzima uri na muzima amprise ndabwira ati mama ibi bintu ubutubura ntago ari byo ibusuvunitse naba bana wabigenza gute no anafite nyine umwuka mubi asa nabi atoga nyine nge nkagira ngo impamvu atoga nuko adafura nukubera kakabo ndagenda mujyana muri dushe ndamuhagira aba bana ndabuhagira tubagurira icyayi n'amandazi baba banywa mama we nawe nyine ari muri dushe curuza no mu bintu curuza bamwe imyenda y'abana nkuramo n'imyenda ndabyo twaza kwivuga yego nkuramo n'imyenda ndamuhere twambika aba bana noneho ndangije turi kumuhagira nyine kwamuhaya imyenda igitenge cyanjye ngendana mu ishakoshi n'umupira akenyere kuyo ncuruza yambare kugira tubone uko tumufurira bya bindi yari yambaye dusanga afite ibintu apfunditse kuri ndi twavuga ubwo bijya by'uburozi yeza apfunditse uvuga biki ntumbwire apfunditse niyo teyise se mbuze kuyimbwira oya nago biteyise se nyine ibintu nyine turabipfundura uwo mumama umwe yari umusilamu arambwira ati ngiye ibintu by'amarozi ntibinkoraho arabipfundura agenda bitwereka ati ibi nibi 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 abantu bakuru nyine baba babizi uwo mumama turarakara cyane ati tugiye kuguhamagariza abayobozi ugize kuba utubura ko wavunitse utaravunitse ugize kuba ugendana n'ibintu nk'ibi ngibi utiyitaho utanoga ibi byose ni ugusebya abagore kubera iki ibi bintu uraroga ati hoya sindoga ni umuntu wampaye imiti ngo njye nyigendana bampe y'amahirwe urumva we yatubwiye ko ari y'amahirwe turimo nubwo ati tugiye kuguhamagarira abayobozi arapfukama dusaba imbabazi ati ni ukuri mureke mbabwize ukuri njyewe nkora akazi ko gusaba tumusangana n'amafaranga 2020
gushyira ku gihumbi na muhaye n'undi mama akora akazi ko gusaba afite amafaranga ngati usabira ku bihumbi 20 tuzi iyo mfite inote ya 5 kandi rweme mana ihora iyo mfite 5 bitukura mba numva ndibereke bitanu byanjye mba numva nkomeye hari buve mwakanusuka inyama mba numva meze neza nimereye neza noneho mbona umutipe ari gusabira ku bihumbi 20 kugura isabune y'amafaranga 300 mese wapi ari kunuka ndavuga ati mana we ati ni iki ni yamahirwe niho nahise mvuga ati koko amaroza abaho abahorwe nge sinyemera buriye no sereka nkubwira impamvu aba nge sinjya ntanga amafaranga ariko mu mama naramuhaye sinjya ntanga amafaranga bano bantu basabiriza ntago nge njya ntanga amafaranga kuko mba niyumvamo hari igihu yamuha akajya kuyanywa inzoga akajya kuyagura ibiyobyabwenge akajya kuyahunga indaya akayasambanamo hari utuntu twishinyira nagiye mbona ku mihanda kuko nanjye nabaye ku muhanda hari amanyanga mbanzi y'abariya abantu b'imihanda nge singuha amafaranga iyo nsabye ngenda kuri restaurant nkakugurira nimba ari umwenda nkawukugurira ikintu mbona kibanze ukeneye nico ngukorera isabune nkayikugurira ariko ibaze ko noneho nikuye igihumbi cyanjye nkakimuhereza nahise mvuga ati kumbi nibaze joze nge nikuye igihumbi cyanjye ngiha umuntu nahise mvuga ati kweri kabisa ibintu bibaho undi mu mama muhaye igihumbi twari twicaranye rwe n'indushyi ya indi yo kubabarirwa ya indi yirirwa inzara y'umufiye mere wabyaye noneho nawe yikura igihumbi cy'umwana we yari kurya avuye ku ishuri saa sita arakimuhereza nahise mvuga ati imiti ibaho koko ariko kwa ko ngende mama pasiteri ndi umukozi w'imana urumva nahise mutamaza cyane rwose ya ndacyabirimo nahise mutamaza mushyira ku karubanda imiti yiwe turayihishura turayibona rero hari n'abagore bagenda bakabasiga ibintu by'igikundiro akaza akabita mu rugo rwawe ukajya wumva mu rugo hameze nabi mwababyeyi mwe mujye musenga musenyera ingo zawe ariko bwemewe wacu we ntago bamushoboye nta nubwo byamfata nge ntibyamfata ntibyamfata nibigenda ntago byamfata nuko Jose kwemo to vuga kuri wa mutamba wa mukobwa mukobwa nimba ari umutamba yego mese uyu munsi mwara mukatiye burundu byararangiye mwara mukatiye bobo we ntiyanamuvugisha wanza we yaranamuborotse wanza yaranamuborotse ariko rwe umuntu ushaka kugutesha umugore mwiza nkanjye uba wumva gukunda suko ubwo wumva uwo muntu akwifuriza icyiza mese bobo umuntu ushaka kuvuga ati bobo iyo yemera akamutera iyo nda ubundi iyo etaje kayiba ahubwo umva aho hantu twari no kwakura n'ibyangombwa by'ubutaka urumva by'iyo nzu n'iby'ibindi bibanza yari afite niyo tuza kuba bahemu nari kubwira bobatirika tujyeyo igihe azazira ngo umutere ndo umuntu uri mu mahanga tuzamuriganye n'iyi nzu ariko turi abakristo imana yaduhaye kubaho tutari dufite tutarabo kubaho imana isigaye ituma twoga natwe tugacya nta bantu b'imana twarize nta muntu wigeze ababwira icyo kintu aravuga ati iyo baba mwemera akamutera iyo nda ubundi mukegukana inzu hari umumama w'inshuti yanjye nabiganirije ndababwira ati yewe none hino mihanda mugane abavuga ngo ni imihanda ndabona igiye kudusaza ntabimutekerereza ukuntu bimeze arambwira ati ubwo inzu ifite icyangombwa inzu etaje wakishyura n'ibihumbi 300 kujya niyo wayiba mu mwaka umwe nta kibazo bo gutera inda umwana wo mu mahanga azagutwara iki hagati ho yangiye ndafuha ntago nabyihanganira ikibazo cyabaye wowe ufuha bobo na bobo ntago yabyemera kandi ari bobo wamututse bagato wowe ntago ari kubyemera njyewe amuteye inda aragiye niyo wambwira ngo ampereze etaje 15 hano Nyarutarama zibizanje imwe nyituremo izindi zijya zimverisa kuri konte yanjye none nareke kumutera indana namusome sinakemera ndi imbere y'imana isumba byose tukabyumvikanaho na bobo tishare reka nsome uri ya muntu aduhi etaje 15 ntago nabikora imbere y'imana sure umugabo wanjye umugabo wanjye ariko se iwacu hari umugore iyo mutenda bya ye kumutera inda akagenda yari kuba yamboneye umugabo umugabo wanjye ni uwanjye gusa
Haundi muntu tugomba. Urabyize ko Bobo eh? Ibyo numba nanabikora ntabyo nzi. Icyo mukundira arabindi. Ntagajya tuma mbimenye. Bobo nimba nanabikora arabindi. Nibyo kugifiki. Kuko na warabizi nyine nabimenye. Yeah. Gwe naza ndi kurira pe naza kurira rwose amarira yanjye sinza aho wayashyira noneho story za diaspora na sinazikira mu kabyara umva rero ari samamagara umumama tijo zinkuru ya Oliver mbonye niyo wo muri Australia inkuru ya Oliver mbonye niyo ndamubwira ati nzika atajya gutwikira kwa Rweme icyonzi kuvira ya nkuru yasohokeye kwa Rweme nzika atajya kuhatwikira kuko umuntu utakubaha nawe ubwe ntaba yiyubaha pe yego umuntu utakubaha nawe ubwe ntaba yiyubaha ati kuva ari kwa Rweme irankuru yasohokeye bishoboke kuba yaba ari byo ndamubwira atariko ibyo bintu bireze nyine nanjye nsa nk'umuganiriraho ku nkuru yacu n'uwo mukobwa yego ibyo bireze pe abambwira ngo bampereze amamodoka n'ibibanza nanjye ngo bazaze ibintu by'ibisazo ngo bazaze bakora iki se bagutware se cyangwa ubahe niko urumva n'ukuri pe nimba umuntu aba yaje hano kuri kamera avuga ko yubatse ukumva inkuru yiwe ikobrija kumufasha wa mufasha mu buryo bwo gukorera umugisha ariko kuza ukampereza $3,000 by'idolari ukambwira ngo nkwiyereke nambaye ubusa Boba mfate ndi kukwiyereka Boba mbwira ati wandaya we anjugunye ubwo urumva uzabumfashije cyangwa se iyo video agufata narangiza kayikwiza n'imihanda buretse nkubaze nk'uburwe wicaye uri kuri WhatsApp online mbona Jose Gwe wawe ndabizi urankunda ntiwayisohora ariko ibaze igeze kwiyi mihanda hano hanze ibaze igeze kwiyi mihanda nzi neza ko hari abantu kuba mu nyandikaho ko mu nkunda nzi ko hari abantu bibabaza hano hanze ibyo gusa ino mitima mushyira muri commentaire Jose wacu Jojo wacu nzi ko hari abantu bibabaza none ibaze hagize umuntu kubitana n'iyo video ariko abantu tujye tunagira ubwenge dukoreshe rwe hari umupapa wampamagaye wo muri Amerika ariko si no mu papa ni na mayibo na Bob aratubwira ngo mufotoriranga muntu yanyu nari ndi kumwe na maminyira ntore na Bob mufotoriranga muntu yanyu ngiye kubahindurira ubuzima Jose nakunze temoignage yanyu ndangije ariko njyewe ibintu byose bijya kumbaho imana iransura mu nzozi nari naraye ndose inzozi inzoka yandumye hano inzoka yandiye kandi mpamagaye umukozi imana baza ko narose inzoka iri kundya bisobanura iki arambwira ngo inzoka ni umuriganya urumva ndangije mu gitondo narose izo nzozi nka saa yine z'ijoro mama nyirantore yari yansuye mu rugo kwicaye gutya mbona nimero yo hanze irampamagaye maze kumpamagara Jose ndagukunda ma Bobo baravugana Bobo uri intwari warakoze gutunga Jose kumuzana umugira umugore uri umugabo mwiza uri intwari ukwiriye igikombe ati nanjye rero ndi kumva nshaka kubafasha ku buzima bwanyu ati byiza cyane Imana ibahe umugisha ati nge rero ndashaka kubaha icyo gukora ati yego tijya gushaka inzu yo gucururizamo ati sawa turajya turajya kuyishaka ubwo ngubwo ntaciyemo ati mufotora icyangombwa cyanyu mboherereza amafaranga dufotoye irangamuntu ya mami ya nyirantore Boba ati reka reka njyewe narangamuntu yanjye njya gutanga mu bantu bo hanze muhaye ya nyirantore ati uyu muntu muramwizeye ati rwose ni mama wanjye turamwizeye ku munsi ukurikiyeho ati ni mwoge mwitegure mujye kuri banki uwo muntu yitwa Kanyamibwa yiyumve yarambabaje yaranancumuje turoze tumaze koga arangije ati rero amafaranga nayohereje ariko mbere yuko mujya kuyafata mubanze mujye mu cyumba mbabwire Jose jya mu cyumba nkubwire njyayo atubwira ko ari miliyoni zingahe $600,000 by'idolari ati si hari abavire mu iduka ndajya ngenda nongeramo nongeramo buhoro buhoro ku mutima ati yewe nayaze nta kibazo nushaka ntuzongeremo mana yanjye we nashyushye none ngiye kubona ikibanza kigali nanjye ngiye kubona aho kuba mbonye inzu ndi kuyabarira ati mbonye ubucuruzi ndi kuyabarira byarangiye kuko yatubwiraga yarabyutse atubwira ko agiye kuri banki kohereza ya mafaranga ati mvuye y'agapapuro ndagafite gisigaye ni ukubaha kode
turambara tumaze kwambara ngo tujye kuri kuzana amafaranga kuri Western ati Jose ambura unezeze ntago ngiye ibi mbivuze kuko sibyo unezeze kuko urumva nagasuzuguro kenshi kwereka Bobo ko kwerekana umugore wakabona $500,000 by'idolari petit probleme nakabazo gatoya cyane nyine ntacyo bitwaye umva se nkubwire wa mu papa ngiye nahise muhari code ndi kurira ndamubwira ati koko ninde wakubwiye ko ndinda ya ngiye nicuruza ninde wakubwiye yuko ngiyewe mbayeho kubera kwicuruza rwe yanyoherereje ama video y'abagore b'ibyamamare hano kuri YouTube biyambura ubusa bakamubyinira nyine nk'ibyo bita kumasura bimwe bibera mu mantuzi bitureba ku mateleviziyo ngo uyu namuhaye $10,000,000 ngo umurushiki mbona mu mugore w'umunyarwanda kazu twiterwe ari kumwiyere ku mubiri we wose video abazifita zitunze nguyu sumurushiki twabyanze nyine twamututse twambwa ati twamututse byanyabwo twebwe watwibeshyeho twebwe ntago ubutunzi bwacu bushingiye mu kwicuruza urumva ibyo nibigeragezo abantu baba hano ku YouTube duhura nabyo ariko ndagira ngo nkubwire we wa mugore w'uje ukora ibi bintu ntago ibi njye nabivuga kuko gusaba umugore ibintu ntago ari igitangaza ntago naza kuvuga ngo Gerard ngo yansabye ku bintu icyo si igitangaza abagore bose barateretwa baranasabwa urumva ariko noneho iyi video umugore w'umugabo twiti ari kwishyira ku karubanda kugira ngo ubone ayo madorari ibaze noneho rero Jose kubihumbi bitandatu by'idolari gwe $600,000 zo ntizijya zishira miliyari zo ntizishira ngenza abantu baba batunze na Mactros bakerinye bajya guhingira igihumbi ngahibaze rero wicaye ku $600,000 byanjye by'idolari ndi kubifiringa dore ko nkundi modoka banza nayo tangura mu imodoka no ndi ku modoka ariko wicarerwe ubone bakoherereje video yanjye nambaye ubusa udatekereza agahinda ntikakwica byo nyina nje wiyo video yanjye yifite bya akambira ngo nutansubiza bitandatu byanjye naya musubiza n'umwenda mfite wose na ugurisha kugira ngo ya video itazasohoka hanze mujye mubanza mukoresha ubwonko kabiri mutekereze kabiri uyu muntu uri kukureba gusanga ari kwishimisha urumva ari $600,000 birimo indaya zingana gute muri Amerika nta ndaya zihaba ku buryo yamuha $100,000 bakaryamana ikibazo cye kikarangira none wowe urumva uri igitangaza bwoko nje Jose ndi cye gitangaza ku buryo mu diaspora ari bundebe nambaye ubusakame $600,000 by'idolari Miss Jose wenda nka wa nk'uwo mudamu wari ugiye gutwara Bobo yego we nta zindi kondisiyo yabashyiragaho zidasanzwe ibyo wenda nibanga ryiwe na Bobo ibyo yabashije kumbwira nibyo byinda hago mbizi nibanga ryiwe na Bobo ariko urumva nago byabura umuntu ufite iyo gahunda ntabwo yaguha $100,000 none neje aguhereza izindi ari wa mutima wiwe nta kondisi yaguhereza urumva turamutuka turamubwira ati gumana ibyawe nta mpamvu rero mw'abanyarwanda mwe mujye munibuka ko muri abanyarwanda bariya abantu bo muri Amerika no mu bindi bihugu nta guseba bafite kuko ni umuntu uri kuguhamagara yambuye ubusa ari kwinywera amayoga nta hantu wamurega nta hantu wagira ute naravuze ati uza kuba uri umunyarwanda nari kukurega kukurankomerekeje njyewe niyambure umugore w'umugabo ninda wegeze wumva nza kuri YouTube mvuga ko njyewe nje gushaka isoko kuri YouTube njyewe wegeze wumva mvuga ko ndindaya ibyo bintu rero haba ku ruhande rw'abadiaspora ndetse no ku ruhande rw'abantu bari mu gihugu mujye mumenya indangagaciro zanyu babwire bajye bamenya umugore w'umugabo none natunguwe kubona abagore birirwa bavuga imana na bibiliya mu mavideo uwo mugabo yanyeretse ibyamamare by'abamama pasteli abapapa baraza bakavuga ati njye nafashe umugore wanjye ari gusambana n'abadiaspora kuri telefone tukamugira umusazi nibyo rwe njye narababonye bazwi dutinya dutinya tutanakora ku mishumi y'inkweto zabo ibyamamare kumba abantu baba muri etage nkibaza ukuntu abantu bakira bikancanga kumba ibirigwa bicuruza kuri shosho kuko umuntu yambaye
yambaye baze ya 300 kwibaza impamvu yambara baze ya 300 ntaje kuyacuruzamo ngarangure mwinyanya kore ukibaza impamvu kumba afite ikintu kikiriba yifukuruye hariya gihora kimuhundagaza hidolari Josepha niyo mukiza sinabishobora kumenya umuceri ndawumenye nabwiye baba tuzareke dukene aba mama banga buriye batambwiye ngambura ubusa erega rwe narasenze uwo munsi narababaye niriwe ndirapfita agahinda mana koko mbwira bobo sinzasubira kwa rweme narabimubwiye nimba arahabigeze izingegera kujya zimpamagara zimbwira ngo nambure ubusa nimba imana kuduhinzira guducira inzira dukire natwe twitunge ntitubabo gufashwa itabishoboye ntabwo nzasubira kwa rweme narabimubwiye ndi kurira na mama nyirantora hari ndabwira ati manje ntago nzasubira kuri YouTube nimba ari ibi bidayimoni bihabera ariko ngo nari mbitewe n'abamama yanyeretse bakomeye abamama ba pasteur ubona kuri za YouTube ngo ndabyumva ikomerezwa nje nta natinyuka ngo natore no mu mazina yabo narara nkeka ko narara nanipfiri kutuma ndi gukeka abantu mbabarira ngo nje narara gukeka nica gukeka nica urumva gusa ubyumve ngo njewe uwo mugabo yanyeretse ama video y'abagore bakomeye ambwira ngo uyu murushiki uyu murushiki sinamuhaye miliyoni 10 uyu murushiki sinamuhaye miliyoni 8 uyu murushiki namuhaye ibihumbi 8 by'idolari ubu se ko yanyeretse yarapfuye ngo ubu yiteje imbere ari kugira ute ari gucuruza nanabwira abantu mushaka kumera nka Jose ntabwo amahirwe yanjye ariyo yawe iyi baze nambaye uyu mwenda nambaye mfite ahantu nawukuye we nagutegeka kujya kuhakura bikakunanira urumva nahise numva kwifuza kumera nka runaka uwo munsi byararangiye kumbi modoka agendamo yamburiye ubusa kumbi modoka agendamo reka nkubwire hari n'abampamagara twitereteranire bya sheri shushu ajya mpa amadolari ariko kwita undi mugabo ngo sheri njyewe Jose bikananira nkavuga ati baze nka Boba afashe message nandikiye undi muntu ngo sheri kuko ni umuntu uri muri Amerika cyangwa mu Buraya azamara imyaka 5 tutarahura ntiyenda kunsambanya ntiyenda kungira uti wenda waraniyubaha ibyo byo kwambara ubusa ntabishaka ariko kumwita sheringa nyihera amadolari nje bijya binanira byashiduka byarangire ndi imbere y'Imana ibyo bintu ndakuboroka kandi nzi ku bwa mbere wampaye idolari 100 nejo nkubwiye ngo ndashonje utanyi imidolari 100 ariko ijambo sheri ryo nyine kugushyeshyenga no kukuryarya bikananira uwo ni wo mutima wanjye rero mwababyeyi mwe aya ma video babafata ni gute umuntu muzima yafata video wehe nta nyungu yindi ni gute ngewe kukureba nago 600 by'idolari gute utabitekerezaho kukureba ngo nguhe 600 by'idolari naramubye ati ori mwe yibobo yo muri Amerika ntayo ugira wawugira 600 by'idolari waba ufite 600 by'idolari ntuhonge mw'indaya ugashaka kureba umugore w'abandi ngo 600 by'idolari ha muri Amerika rero aba mama nyine tujye tuganira ngo ati Jose hano haba inkubiswi haba za marine nk'uko nawe bivuze ngo yari kubarebera ubusa yari kundebera ubusa kana ya arayagira se umuntu ufite 600 by'idolari yatereta mu kizungerezi hano mu Rwanda akagitegera kikagenda ntiyaza bagasezerana mu ibyo 600 by'idolari akamujyana cyane Tanatu by'idolari ntarabona n'amaso yanjye ntarabona ahantu biri bambwire ngo ziri andi miliyoni 6 wowe urabitanga ngo kukubonye umuntu wabitekerejeho ntabwo uyu muntu akwifuriza icyiza ese abo bagore numva amavideo yanyu arahari mwabagore mwe mwabyamamare mwe amavideo yanyu njyewe narayabonye arahari none se abo bagore se mu by'ukuri yabahaye amafaranga yarabacucuye urumva wacucura tuvuge wenda urugero ko yari kuyampada kuko n'uyu munsi aranyandikira rwose akambwira ngo naka kanya wemeye naya guhereza sindajya no kuyabrokora umva nimba ari umukire njyambona na postinga ibintu by'ibifaranga bipanze nimba barayaye nimba arayafotora hari simbizi nimba barayiwe ariko ese reka dusepoze kayaguhaye rwe ariko atunge video y'ubwambure bwawe y'ubwambure bwawe uri umu mama w'abana batatu ufite umugabo ugukunda nk'uko boss kankunda inzara ko numva igiye kwicisha abantu umva ikintu nashimiye imana
mujye murwana intambara nziza. Uwo munsi mu mama w'umunyamurenge, none reka nkubwire ikintu cyandejeje. Gwe uwo mugabo yambwiye ayo magambo dushonje dukenye bya bindi bya nimero ya mbere. Ubukene hamwe n'umwanzi wawe umwe waguhemukiye. We nari kugenda nkamubwira ngo mbabarira umfungurire. Ikigeragezo nk'icyo kize kikwikubiteho cy'amamiliyoni nk'ayo ngayo. Umugabo wanjye yahise anyereka aka video k'umukobwa witwa Josiane ujya ubwiriza akavuga ngo umwami wacu nubwo ahemba bitinze ariko ibihembo byiwe bigira ute biratinda. Arambwira ati sheri ibi ni iby'igihe gitoya, turashonje ariko ni iby'igihe gito, turakennye ariko ni iby'igihe gitoya. Imana reka dutsinde iki kigeragezo izatugarukaho. Numva shubijwe mw'imbaraga. Urumva nubwo Satani ari kukwereka ibintu ati nahita nguramo ikibanza, nahita nguramo amabati, nahita nubakamo, ariko ibuka ko ibihembo bya Satani bidatinda. Ntabwo ibihembo by'ubugome bitinda, ntabwo ibihembo byo guhemuka bitinda. Nimugoroba natsinze icyo kigeragezo. Twari tumaze n'iminsi tudakora ikiganiro. Umva se umuntu yarebye ikiganiro cya kera cyanjye na Bobo. Urumva w'umunyamurenge Jose nakunze kupure yanjye. Ndashaka kubagurira amata. Tinarebye ikiganiro cyawe nguma ndeba n'ibindi n'ibindi wakoze. Ndashaka kukugurira amata. Sandorara barayohereje. Ibihumbi 120 by'amanyarwanda. Tujya guhaha tumera neza turishima. Ndarira amarira y'ibyishimo. Ndavuga ngo Mana ushimwe. Kagahinda nirirwanye atari ko ndaranye. Urumva. Ubwo se iyo noneho nkiza kumuha video ntayame n'Imana nkaba ndayibabaje, nkaba nibabarije umugabo wanjye n'umutima wanjye. Ugira ngo abanyabyaha bagire amahoro, ayo bagire n'umutima wanjye ngahora. Video wari kuzajya uhora uvuga uti izajya hanze, izajya hanze ngatwika, mwaza kwisekera ndi gusekana imbere ariko ntaya afite, nta video yanjye afite, nta n'umudiaspora ugira ifoto yanjye yo kugira ute uyibonye nkanda ari kubundi ko nje ndi umugore wa Bobo, ndi umugore w'igihugu cyose. Jesus. Amadorari. Umuntu w'umumama uvuga amagambo y'Imana tukagukunda, tukagutinya. Wari ugiye kumuvuga se? Nanye oya. Nanye kuvuga. Nibutse ukuntu nyine nababonye babunuje nyine umubiri wawe. Wari ugiye kuvuga izina ry'umwe muri abo bagore? Ngiye kuvuga ikibuno. Ikibuno se bizaza. Nyabuga kuntu nabonye ikibuno nyine ku gasozi, bashyize fone hariya bari kwikaraga. Abamama amasura nzi inzirwe bibyamamare muri gospel babwiriza maturo mugatanga. Naravuze ati dore Kigali, dore Kigali, dore Kigali. Iyi mihanda mugani wabo ngo ni imihanda gwe YouTube izasaza abantu. Nk'iyo barebye abo bagore bari kubwiriza, niba bari babwiriza simbizi. Njyewe najyaga nibaza, njyewe najyaga nibaza impamvu umuntu adivorce kabiri gatatu. Urumva ari mama pasiteri, ari umuvugabutumwa, ari umuririmbyi, uriya ni umuririmbyi runaka ariko nta mugabo agira, uriya ni pasiteri runaka ariko nta mugabo agira. Pasiteri bamushinja abagore. Nyine ukareba n'indangagaciro za ubushitse warambajije ngo ariko ubundi abakristo mubayeho gute, abarokore mubayeho gute, turi kuvuga ku bintu bimwe n'ibindi. Nkibaza impamvu umuntu mureba ukabona nta mbuto z'igikristo zimugaragaraho. 10 ni amadolari y'aba diaspora yabasajije. Ariko se ubundi nge mbona abantu ku mihanda nkavuga bano bantu barakijijwe, afite bibiliya y'Imanuka umuronko n'uwundi w'umurengera yasambanye, w'umurengera yasinze, w'umurengera yatukanye, afite umuronko ugenda umurengera umurengera. Ariko wamureba ugasanga ni imbobo mu mbobo. Ni imbobo mu mbobo. Uburyo harimo n'iby'umukristo kamwe madakwiye kubarizwamo. Noneho hari nka titire, reka nkubwire rwe, njyewe ndi mama pasiteri, niyo naba mbana n'inzoka mu nzu. Izina mama pasiteri ntabwo na divorce. Kabiri gatatu ngo umugabo wanjye, ngo n'uriya ni umugabo wanjye, ukumva ko abagabo bose beza b'igihugu baba abagabo bawe. Ntabwo tujya tuvuga ku bantu, nta n'izina ry'umuntu tuvuze, ariko ibintu by'Imana mwabitesheje agaciro. Mujye muza twisekere tuvuge ikinyamurenge dutwike. Ariko mureke kujyana bibiri, nari bwazane bibiri ya hano rwe ndakijijwe pe. Ariko
njyewe ntabwo nziyereka aba diaspora mvuga ku ndimi n'ibindi mu mwanya ntangire mbabeshya ngo nimwumva uko Uwiteka avuga atavuze cyangwa se nubwo yaba navuze nkaba ntera imbuto zidakwiriye abahanuzi njye byanyitereye ubwoba kubona abagore babagabo muzi mwubaha kw'iyi imihanda wowe rwemubwira ati wambabari ukazukama ikiganiro azaga parika imodoka hariya kumbi n'aba diaspora bafite ama video yabo bafite ama video yabo uzwe ngo koko n'inguma mufunzwe ikuzimo neza ubundi naravuze aba nese mvuga ati bano bantu nibicamuke byibereye aho nta bugingo bateganya ku mana niyo mpamvu batera ni imbuto zikwiriye iki abakristo bo bahahisha bibiliya ni nka business hari ibintu umuntu akora ukabona ko ari muri business hari mu pastor inkunda yitwa Senga njya nkurikira ibiganiro byo gutyo nange ndamukunda yigeze kuvuga aravuga ngo ko mwaherewe ubuntu mwatangiye ubuntu nyine icyo mwahawe ni ryo jambo ry'Imana niki ariko mwebwe muri kujya kurigurisha hari umuntu muheruka kumpamagara abahanze ampa ku makuru y'umuhanuzi umwe yahaye yamubwiye ati njya nsengera ahita muca sandorara ariko tibanzome nta essence mfite ti nta essence mfite kandi ngomba kugenda ku musozi iyo essence yose yarayikoresheje ajyayo imodoka yangira mu igaraje mfite abantu benshi najyanye abana ku ishuri nagiye mu nama y'ababyeyi ku ishuri umuntu yaragwaye sandorari iwe hari n'unze ariko byagenze gutyo nanjye ararushye araremerewe koko tuvugisha ukuri k'Imana ngo ngo ni seriye ngo ntamiyaga ubu uyu muntu wasambanye ari mu ijambo ry'Imana akicuruza kuri YouTube aba diaspora bakaza bakamara n'icyumweru mu mahoteli na Jose waje akivugira ikinyamurenge agasetsa abantu bakishima aba bantu Imana izabahana kimwe niyo twese twashya ariko mbayeho nishimye mfite amahoro yo mu mutima ntago ngira ubwoba bwo kugenda n'ububa ngo ya video irajya hanze ngo wa muntu aramvamo ngo umva abantu tubikiye amabanga hano hanze tugiye tuza tukavuga nkakumvisha recorde z'abantu umuntu abafitiye amakuru yabo dushyira hanze mujya muvuga ngo ndavuga vuga nyamara simvuga vuga kuko mvuga vuga namwe muramize ubite byinshi Jesus Christ aba YouTube tubitse ibintu byinshi hamwe Jose muvuga ngaravuga ngavuga ibije ngo ibintu byose bije arivugira hari abantu bazi ko nje nkavuga ibintu byabo hano nta nubwo bazongera guterwaho kamera urumva kuko ni ibintu babigiye bifite ibimenyetso ataza ngahangane impamvu ubundi muterana amagambo nuko nta bimenyetso biba bihari ariko njyewe naza ngahita nkwereka video n'ikimenyetso cyacyo mama pastel n'abagabo babandi mama pastel iryo zina ryonyine ngenda naritinye mama pastel bakakusukaho amavuta ngo pastor Jesus. Ngo pass. Jesus Christ. Uzuko numiwe. Nje wizo video zane yubwo baturatinya. Mugabo wange arambira ati ntago ntuzasubirayo. Nimba ari ibi ngibi. Ariko. Uzuko tubashya ku karubanda tutazi bikurikira. Mukaba ngo turagukunda. None ikintu ngiye kinicumuza. Ugasanga nk'umuntu akoze ikiganiro bari kuvuga amabi yiwe ugahumya amaso. Yabahumye amaso turagukunda njye mpita nivugira ati iyaba muzi ibyonzi niko nivugira ku mutima wanjye cyangwa hari ngiye numva ubutindi bunyishe nanjye nkandika icyo atahaha ntacyo mvuze ati iyaba muzi ibyonzi akoka iyaba muzi ibyonzi Jesus nk'umunyamakuru ugasanga baramukunda nk'umunyamakuru akaza akakubwira ngo Jose ngo abantu baragukunda rero ngo ariko ngo kugira ngo twike tubone amafaranga ngo ambare ibyenda bibi ngo wicare ahantu habi ngo Jose ngo himbiye inkuru ngo himbiye inkuru njyewe mpimbe runaka yamaye 500 yiwe nahimbye runaka yamaye 1000 kiwe nahimbye ko nari navuze ibizima rwe n'ukuri nigiye nikigera nkabona abantu batakinyumva mutakinkunda mutakinankeneye njyewe Jose nzajya guhinga ndabizi nzaza nkubwira ati wambwiye demaye nka mumesera mukampa bibiri nkajya kurarira ariko wumve ngo kuri YouTube ngo nzakomeza ngo ndi umwami wa YouTube gute kiyarisi
gute wumva ko waba umwami wa YouTube wowe urinde urinde ko none ndi gutwika ejo hazazo ndutwika kundusha mu minsi ishize nsigaye ndeba kavatiri ngavuga tuyo bafashe kundabirara sinaba bagaye ati bonyuntsimbo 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 bivuze ngo nyine nje wakantu kose nje nkigiraho kuba ufite imodoka nziza hazazugura nziza kurushaho kuba ufite inzu nziza rwe hazazubaka nziza kurushaho uko iminsi igenda ishira niko iterambere riza kandi wowe uri kuvamo raki wanjye azahitinga nkuko tugukunda niwe raki niwe uzaba wicaye ku ntebe yawe ejo cyangwa se umuhungu wawe urumva icyo gihe tuzaba tukina kwibuka byakabaye byiza ko tukwibuka kuki ku mateka meza kiradi yari umunyamakuru mwiza Gwema yari yakoraga ibintu bye mu buryo bwiwe ariko uri umunyamakuru umuntu ajya kuguhamagara ati tira hindi imishyitsi agire ngo ni president ari guhamagara kubaka izina se niki oya oya kwese buri wese agira ahantu yaturutse ibuka ko atangire kuri views imwe nk'iyo natangiriyeho ibuka ko hari umunsi nimba uyu munsi ufite views imiri nimba ufite subscribe miliyoni ibuka ko hari ufite ho subscribe eshatu ubahe bamwe muri mwebwe bamwe muri babantu baza bakugana Joze kubwiye abantu reka dusoze gusa so tubivugaho we kumbona reka tubivuga ku butatu za kwikigana kihariye yego sibyo yego icyo usigaye ukora uyu munsi yego hari kumateye nigeze kubona abantu ariko baravuga kumateye nigeze kuvuga kubona Joze washatse icyo ukora Joze ni umukozi kandi cyane Imana yamuteje iteka abibyaza umusaruro sibyo uyu munsi Jose mwari mukeneye ko akora agira gute Jose azi ibyo arimo azi ibyo ashaka that's it nicyo nababwira so umugore uraho ngaho utereye iyo ngiyo muzamuha ubundi ukomeze umuhe mutamike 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 ejo nankurira ejo namucyurira hamwe ati yambara neza ibyo kwambara yashatse mike akora Jose ibyo yambara nabicuruza mbahe mbo hari abantu njyewe rwe imyumvire yanjye n'iy'abantu biratandukanye cyane naje kwikorera ikiganiro nshima Imana ko yanyizaniye Kigali ngo navuze ko nakize ngo abantu ntibazongera kumfasha njyewe nubwo mfite akaboko katareshya na kandi ariko mu mutwe wanjye harareshya nanjye sinshaka guhora nteza amaboko ntabwo nshaka guhora nsaba ndashimira umuntu wese wafashije kugeza aya magingo ndashimira umwana w'umukobwa witwa Jeannette tumaranye umwaka wese urenga iyo mubwiye ngo ndashonje arangaburira ntaranyinuba iyo mubwiye ngo nabuzayo nishyura inzu arampfashe Jeannette Imana iguhe umugisha my sister Imana iguhe umugisha utagabanyije wabanye nanjye mu gihe cy'ubushomeri ntakoraga Jamais Imana igomuye. Ntabwo wigeze unyinuba. Kwe hari abantu bagiye baza Jose turaje tuguhindurira ubuzima. Turaje. Tujye ugende ufate icyushyu ya buri munsi. Kabiri gatatu namubwira ati ko none mbona ryanze gucya urumva. Ntabwo nsabiriza cyane njyewe. Ndasaba pe ariko sinsabiriza cyane ku buryo njyewe nasabira ibihumbi bibiri kuri bitanu. Urasaba ariko ntusabiriza. Sinsabiriza. Ku buryo nakubwira ngo mpa bibiri mfite bitanu. Mbigire utese. Ko ngenzi kama etaje azaza cyangwa karorera nge ndwana n'ikintu nirira ibyejo ni ibya nyagasani mbo Jeannette waranyihanganiye wabanye nanjye ejo bundi mu byo ncuruza wananguriye ibitenge bitanu ugiye gushyingirwa Imana igushyigikire muri mariage yawe wanze kuyajyana handi aravuga utereka yego yego wanguriye ibitenge bitanu Imana iguhe umugisha noneho rero mwabantu mwe nasabaga mukamboroka kubera ukuntu mbasaba cyane ni mumborokore noneho mumpahire mu nteze imbere singisaba sibyo rwe singisaba ni muhumure singisaba ukorera uhubwo nkorera ikabuga hafi y'umusigiti yego ni hafi ya gare curuza ibitenge imyenda y'abagabo imyenda y'abamama ibitenge birangurira muri Kongo n'ibitenge byiza by'ama original byiza cyane bigezweho kubaza ibitenge by'ibikongomani murabizi abanyamurenge biwacu mu nteze imbere muze mu mpahire
wa ufite umuntu wa ugiye nko kuza muri Amerika na kimuha kazakikuzanira hari uburyo cyakugeraho no muri Kigali no muri Kigali mufate nimero yange rwe uyishyireho yeah umujye mumpamagara mbageze higitenge wa mu papa unkunda kundeba ntukagurira ipantara handi nkugeze ipantara yego banzu mbaze nimba ipantara ukeneye nyifite ubundi munteze imbere mwarakoze kuntunga mu minsi nabayeho rwose ndabizi narabasabye pe narabajagajaze ndabizi ko umva ntacyo ntabakoreye abihanganye mukagumana nanjye Imana ibahe umugisha abarambiwe mukagenda ni mugaruke mungurire noneho ndabizi mwamkuyeho nimero yanjye ku kiganiro mu nkunda ariko mubona ko bana nanjye no umutwaro muri igendera ubusinkira umutwaro Jose ntwana mugurira just bitewe n'uko ari ubusinkira umutwaro ngwino noneho tubane niba ufite umukecuru utambara igitenge wakambika igitenge gurira umukecuru wawe igitenge nkureho ibihumbi bibiri mpahe ndashimira umumama wampaye amafaranga yo gukodesha ari muri Amerika aho gukorera ndashimira umumama wampaye ibyo gucuruza yarambwiye ngo vayo ufate ibintu nuraje ugurisha igitenge hakavaho ibihumbi bine ugyukuraho bibiri na nanjye umpereze ibihumbi bibiri umpe n'igishoro cyanjye uwo mumama yankumuye amaso igishoro ndi gukoresha kakanya si cyanjye ariko nabonye ko nkibonye nabonye inzira y'icyo gukora nafata yiwe nkayamuha imari nkayigumana ari yanjye rero uyu mumama akorera mu mujyi Imana imuha umugisha ararangura kampa ngacuruza za ayo nacuruje nkayamuha akongera kamereze Imana ibahe umugisha munansengere none sindi gusaba munsengere mbona igishoro cyanjye mbona igishoro cyanjye nkore nge ngenda Dubai za Kenya hose nza nange ndumva nurira indege nurira indege mfasha abana bo ku muhanda inzozi zanjye zuzure nkore ibintu bigende neza murabona simperutse kuza ndira narazaga ndira mukanuka ngo Jose kora harabona sabaga ngo namwe abanyafrika murakabya ubu ngo ntago nzongera kugusaba bibiri uko byagenda kose wenda nzagusaba ibihumbi ijana byo kwishyura inzu kuko saa yanjye yo ncuruza ariko bibiri byo guhaha humura ahubwo nzagusaba menshi Nyonda rwose ibyo sinajya ngusaba bibiri kuko naryanze gutse gatoya yavuze gusaba bibiri uzasaba ijana nimangurira ngatera imbere cyangwa nkabona igishoro ni nayo menshi si nihangara mu brokoli sizajya kuhasaba bibiri byafashe ibihumbi ijana ndabasanga duke ujye kuhasaba byinshi Jesus. Ah. Ngena ngo nari gusoza na guseke. Subitekereje ngo. Sa Jose. Rojo yiburira. Yewe. Yewe. Ndabakiye bari kugwamagara dusoze. Reka nzishyeho nimero du telefone. Ubwo nyine yagire gakunda burise wageze ahanga wageze ikiganiro n'ashyira komantera tubwiye uti n'ukuri nabakurikiye paka ku musozo natwe tuhita tugushimira kandi umwandikiye umuntu wese washyize komantera akavuga ko yageze hano ndajya musubiza cyane nanjye nibishobora ndabikora Jose wakoze kwa ndabikora nimero Jose iri hasi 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 muri commentaire hasi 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 ni hagiye Imana ibarinde kandi Jose mu muteze imbere ushaka igitenge ushaka imyenda y'umwana ushaka imyenda y'umugabo amacagwa meza yego sibyo wifuza ibyo byose rero hamagara Jose ubundi ureke ibintu bitagenda fresh murakoze may God bless